Ujya gusaba usaba muri uwo muhanda, ninde wakubwiye ko uyu muhanda ugomba kuwusaba? Tuvugishije kuri, wajya ureka abantu bagakemura ibibazo byabo amahoro. Nyine uyu muhanda wakemura ibyawe, ariko ugakemura n'ibyanjye. Ahubwo niba ufite wenda nka 500. Ndagukubita utaravuga iryo jambo, ndagukubita. Ndacyari kukunenga kuba uri gusabira muri teritware zanjye, ugatangira ukanambwira ngo ngiye ngire icyo ngufasha. Uzi ibibazo mfite? Twari zawe se gute noneho mwagiye? Aka gace uzi nyirako? Agace uri gusabiramo uzi nyirako? Si igihugu se, si icy'Abanyarwanda? Ndagukubita wowe, ndagukubita. Ni ikihe kibazo se noneho? Ndagukubita, uraza kureba. Ntabwo nari nakubonye, burya nawe waravunitse. Uturebye neza, ari njye nawe, njye napfuye amaso, urumva wowe ni akaguru gusa. Urumva ari ubabaje koko? Witwa nde mbere na mbere? Njye nitwa Nyakso. Njye nitwa Mujomba. Witwa Mujomba. Urumva ari Nyakso, nkubaze ikibazo. Uvugisha ukuri. Ninde utababaje se ahubwo kuri njyewe nawe? Ninde utababaje? Nyine turababaje, ariko ntabwo tubabaje kimwe. Urumva wowe ni akaguru, njye n'amaso, nshobora no kugenda nkagwa no mu kinogo, ariko wowe ntabwo wakigwamo. Nose njye nakwihuta gute? Kandi noneho we ni kamwe, njye n'amaso yose. Ubu se urumva ari tuvugisha ukuri, ninde ubabaje? Ni ukuri. Nawe byumva. Noneho nshobora kuyagukuramo burundu. Hari rimwe ryavuyemo, ubwo wakuramo irindi rya kabiri. Wambwiye ko ariyo ko witwa? Harya wowe wambwiye ko witwa? Njye nitwa Nyakso. Nanjye nitwa Mujomba. Witwa Mujomba, wibagiwe izina ryawe? Urumva ubumuga buri mu mutwe, nibyo mbashije kubona. Ubugaragaza aho butari. Buri mu mutwe. Nicyo mbashije kubona. Noneho ubwo mu mutwe se ubu bagufasha bavuga ngo ikira, baguha ubwonko bushya.